cyegamiye za nkingi eshatu n'ubundi abakurambere bamye begamiyeho. Ndavuga inka, ndavuga ingoma, ariko igikuru inkuru muri zo ikaba Imana. Iyo ni rugira rugize ibyo no umuremyi wacu. Reka mbigombere aho tujye ejuru. Hari uwo Imana yatoye musiga amavuta ku mutaga nk'uyu nguyu, adushyira imbere y'Imana kandi asengere ibigiye kubera muri iki gitaramo byose. Nimuhaguruke twiyambaze Imana. Data wa twese uhoraho, si umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye twebwe abana bawe, dushimiye ineza yawe, dushimiye imbabazi zawe bikomeje kuba kuri twe. Turagushimiye uyu munsi mwiza waduhaye, waturemeye ibirori twari tumaze igihe tuwutegereje. Ushimwe Mana kuko usohoje, waraturinze nk'abasangwa, uturindira abashyitsi, wongeye kubabona bari amahoro. Ubishimirwe. Dukomeje kubwikaze muri uyu mwanya, uzubane natwe, gahunda zose zigiye kubera hano uzigaragaremo. Kandi nyakubahwa Imana, imitima ya benshi yatashye buno bukwe yongera igira ibyiringiro. Uwiteka ni wowe Mana ugira icyo urema ukagikomeza. Ibirori Mwami, uduha umunezero, uduha ibyishimo muri byo. Kandi nyakubahwa Imana, turasenze dusaba umugisha wawe. Yemerera Mwami, tanga umugisha ku bashyitsi, tanga umugisha ku basangwa, gahunda zose uzibonekemo. Kandi Mwami waduhaye n'umugisha, duha amafunguro, n'amafunguro aza kuboneka hano nayo yaha umugisha, n'imibiri yafungura nayo igubwe neza. Ariko cyane ubugingo bwacu bukomeze kugubwa neza. Tugushimiye ibyo dukoreye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ntacyo kurwana mu byano ntacyo bitwaye. Urwa kane ndabizi murabo n'amahoro. Turabishimiye amahoro se kuri rwose ntacyo bitwaye. yego murakoze cyane. Imana ni umugisha. Imana ishimwe kandi turakwakiriye muri iki gitaramo nk'uko wabibonye. murakoze. Kandi wumvise mbere na mbere ko gitaramiwe n'abantu bazi Imana. Nacyo gitaramo dusanzemo cyo gutaramira Imana, dufite amashimwe. Ni ukuri rwose. Amashimwe dufite rero ntabwo nk'uko byumvise mu muryango wa Venanti, ntabwo twakwakiriza amagambo gusa, ahubwo turagira ngo tugufashe kugira ngo utsirike inyota. Reka rero badukurireho cya gitwikirizo kirinda umutekano kugira ngo hatagira icyangwa. Nabyumvise ko wagenze ko hano nta n'icyatwara Imana ihari. Ikintu kigutangaza ibintu by'inaha byose bigendana na gahunda. Uyu muhungu buriya n'ujya unakwibagirwa buriya ntuze kwikanga. Urajya wumva birimo bivuga ngo bizipo, ntabwo byumva ko bihamagara nyir'ubwite. Umugabo tukamuha amashyi rwose pe. Uyu ni umuziritsi abari banyu rwose. Ndagira ngo rero wegere ishyikira, ubona ko ntabwo nakubwira ngo urahitamo hehe kuko biragenda neza. Nkambura ibiganza, ndagira ngo rero nkubwire ngo wabyumvise umutambyi yabyereje kare. None se ubundi umunsi bwa cya gisakuzo ntacyo sakwe soma. Buba bweze ariko harimo n'ukura insinda zigenderamo iyo barimo gukamura neza ari abahanga. Reka natwe twose ibiganza tubashimire. amasomo n'icyo kataza mu kanya kataza kungarika. Nibyo kuko uriya reka wacu agiye gukomeza dutaramire. reka nshakaboge ubona uko ngiye nasomaho gake gake bose ugubwe neza ntugire impumu. Ahasigaye turi kumwe twikomereza igitaramo. Utega amatwi mu Besamihigo iwacu i Kamonyi.
uretse yuko ahangaha dukorana umurava tugatera imbere. ndetse bamwe muri bo hari imidende baza kwambikwa. icya kabiri, Imana yamuhaye gutunga, atunga inka z'impenda zikamirwa bose, ndetse imuha n'ibihingwa ngengabukungu na ngandurarugo. ntawe ugera mu rugo rwe ngo ahave gutyo. ndetse ikindi, yamuhaye urutoki rw'ingaga n'imivure y'indoha, akagira inkanga zikangaje ku buryo idakanga imitima y'abizera. wayumvise? yego. hanyuma rero iki gitaramo cyacu, umubyeyi n'ubundi yari yabatumiye, yarabizi neza ko muzaza. iki gitaramo ni icyacu, ariko kandi ni icyanyu. ntabwo mwaje mwisanga kuko mwaje mudusanga, ahubwo iryo sango mwasanze iwacu, uko useruka turatarama. rugari ni yawe. urakoze cyane. uyu muhuza w'ibiganiro aravuze ati tuje tubasanga. nibyo, nagira ngo nanjye muze kunyemerera dusangire ijambo nk'abavandimwe. muvandimwe rero, nzabaye imbaraga mukunde mwere imbuto nziza nyinshi, shimirwa Yesu mwiza. yebwe twari turi gushima Imana. buriya iyo nkaririmbye numva Yesu mwiza, cyangwa se Yesu mwiza watubambiye ku musaraba kugira ngo twebwe nk'abanyabyaha, iyo twavuze akenshi turacumura, twareba, twatekereza byose, ariko yaraje aravuga ati bana banjye, ngiye gutanga amaraso yanjye kugira ngo ubuzima bwanyu buzarakorwa. rero muvandimwe, ntabwo nazanye amasengesho gusa, burya n'igitaramo habamo n'amaturo. unyemereye wakwigira ijuru agwa n'ubutumwa bw'umuryango wantumye kugira ngo iki gitaramo nisanga kinikije nanjye nze kugiramo akanya, hanyuma tuze kubona icyo tuganiriraho. tugira abikorezi, yego, ariko tukagira n'abandi abahereza. uyu ni umuhereza, ntabwo ari umwikorezi. rero umuryango wa Karamuka wabwiye uti nugera kwa Venant ugasanga igitaramo kirimbanyije, nawe ugiremo ijambo, hanyuma ati uze kubahereza iki kibindi. ni intwererano itavuga yuko zashize, ahubwo ndagira ngo muhinyekere mushyire mu zindi, hanyuma tukomeze tuganire. ni intwererano kandi ikaba n'ituro. Umvise ko ari igitaramo cyo gushimira Imana, ari amaturo y'ishimwe gushimira Imana. binanditseho buriya rega, handitseho ngo ni fanta, ni mu magambo magufi. yego, biravuga ngo fatanya nanjye tuyishimire. ariko mudesi nahoze numva nk'uko wahoze ubivuga ngo cyaka ngo ni ukugitsirika. yego, ukunda kugitsirika cyane, ndabona wagitsiritse n'ubundi wagaciyeho. oya, ntabwo nayisogongeye. niyo mpamvu navuga ngo ujye no mu zindi, hanyuma tugende tuzisomaho gake gake. buriya ni ukubera ko iyo harimo ka kantu igenda, burya niyo waguze sanse bishobora kuba ari uburinzi. uvuye no muri Ukraine igera mu Rwanda havuyeho litiro nk'ebyiri, ni uko buriya naho gahumekera. yego, urakoze cyane. reka aya maturo nyageze aho ajya ashyirwa. yego, none dukomeze igitaramo. yego, murakoze cyane. mwamufasha rwose ituro ryacu ko baryakiriye. murakoze. burya n'umwanya muba mwawumpaye. ndagira ngo nibiza gukunda muri gahunda mwapanze, nanjye muze kumpa akanya, hanyuma n'ubundi butumwa bwa Karamuka hanyuma nze kubagezaho. murakoze cyane. nahoze numva umutaramyi wacu
wa muhungu akiri muto ugifite ibitekerezo byihuta, atwibutsa amateka kuko aba yanasomye ibitabo byinshi. Hari ijambo yagize kuvuga ngo ntabwo uje wisanga waje udusanga. Uriya yari arimo akuvanaho inzitizi zose. Ubwo rero ngira ngo ntuze gutegwa, iyo kaze yaguhaye ni intumwa nziza y'umuryango. Iyo arimo kuvuga tugenda tumwumva tukumva iyo avuze ibiri ukuri, ntabwo tugiye tugojora. Uriya yavuze ibiri ukuri. Ndabizi ye murakoze cyane ko umwanya wawumpaye. Hanyuma nuza gusomaho nawe uza kumbwira yuko ka kanya ko kuganira noneho wakamu nkakubwira n'ubundi butumwa bw'umuryango wanyu. Narakwegereye nyuma. Mubyeyi muvandimwe, Yego. iyi ntambwe yo ntabwo imeze nka ya yindi, ntabwo ari intwererano, ahubwo kwari kugira ngo tuze kubona icyo tuganiriraho. Nzi ko ufite abaziritsi n'abasogongezi beza, unkundiye abayikuraho urupfuko cyangwa se urukoma, hanyuma tukayisangira tukabona uko tuganira. Reka baze bigire hino kuko wagiye banze nyakirira. Ariko yego ndakira ntugire ikibazo. Ntamagara babandi wabonye bazi kubikora neza, niyo mpamvu uhisemo ko barimo gukomeza bakabikora. yego ntabwo ari we biganye neza. Putin ko ibintu yize bigira ingaruka. Hano barimo kumukomera amashyi banza hari batarabizi. na ba bandi bari bafite za nkurubindi nabo bazizana, hanyuma tugasangira kugira ngo tuze tubone uko tuganira. turabanza dutanga ubuhamya ubwo ngubwo bw'amashimwe yavanze n'ibindi. Ni ukuri kw'Imana kuko tutabanje gutanga ubuhamya n'ishimwe ryumvikana cyane iyo umuntu abanje gutanga ubuhamya bw'aho igisubizo cyaturutse. ni ukuri. Burya gushima Imana, burya iyo yaguhaye amaboko n'amaguru n'amaboko, burya ngo niyo ukandagira burya buri kwishima. Iyo utera intambwe ugana icyiza, burya ngo buri gushima Imana kuko birayishimisha. Ni nk'uko ubyaye umwana ukabona arimo arakura, uragabura ukabona umwana arakura, burya nawe bagushimisha. N'ubu rero nabwo turacyashima Imana, ni amashimwe menshi. Erega turi inshuti, ntuzi ko turi abavandimwe se? Yego. Yanyemerera rero, Yego. izi nkongoro zose zigiye ziri ahangaha, haza kugira ngo icyanga ndacyumva uburyo, kuko ndabizi turashaka kugira ngo haze kuboneka ubuhamya. Yego. Kansabe uyu mutangiye turi kumwe atambuke yegere hano hafi. Yego. Tukomezanye uyu murimo kugira ngo ntaza ku ubuhamya bwiza. Ubushake bwanyu rwose ni ubushake tuba dufite. Yego. Banyakirire maze noneho muri araza kukubwira niba ububuki naza kubuvugiraho ijambo ry'umuryango naje mpagarariye. Ongera usome buriya ntabwo humura ntayo. ariko se buriya rero abanyir'ubugiye itangiye bakoresha ukuri, ntabwo bajya bacyashya ngo bace ku ruhande. Aravuze ngo ibi bintu biremewe birejejwe. None rero unyemerere ugende hariya ushyike mu byicaro, ntiwiyicare wicare ririya ntebe, niwamara uko ubishaka. Yego murakoze cyane. Noneho ubwo ngubwo bamaze kuvuga ngo nta kibazo, ndizera ko nta n'ikindi bigire. Yego murakoze cyane. Tubashimiye ibyicaro byiza mwaduhaye, tubashimiye amafunguro meza mwatuzimaniye. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro, kandi isubize aho mwakuye. Rero mu minsi ishize nigeze kutemberera hariya
cyangwa se hano iwanyu, nza mfite ubutumwa bw'urukundo, muranyakira, urukundo murarwakira. Nza ndi gusaba irembo, nsaba irembo ry'umugeni, ryinjira inka rigasohoka umugeni. Irembo mwararinyemereye, murarimpa, ndetse n'inka yifata rembo ndayizana, ndayishorera, ndayizana, murayakira, muranayishima. None rero muvandimwe, uyu munsi nari ngarutse ngo dusubukure cya kiganiro aho twari twagisubikiye, kuko nari nababwiye ko ntagiye ngo mbere ntari sendataze, ahubwo narabwiye ngo ngiye kwitegura, ngiye gutara ibitoki, hanyuma umutobe niboneka nzaze dusubukure cya kiganiro. Icyo kiganiro rero nari nje kugira ngo dusubukure, kuko mwari mwanyemereye irembo, narinyuzemo nasanze nta wundi wahanyuze. None rero uyu munsi munyemereye, nari nje kugira ngo dusubukure icyo kiganiro mbasaba umugeni. Muri make rero uyu munsi njye n'umuryango mugari turi kumwe, nari nje kubasaba umugeni. azaboneke n'abandi badufashe kubitekereza cyangwa se kubiha umwanzuro. Uyu munsi warujuje gushaka umwanzuro, nari nje ngo dusubukure, ngira ngo uwo munsi nza ntabwo mwanganaga gutya, ariko kubera ko wari wabwiye ko umuryango wose uri buterane, na ba nyirasenge b'umwana, ba se wabo babaga hirya hariya mu mirimo itandukanye, wari wabwiye ko bari buze uyu munsi. Nagira ngo uyu munsi noneho tukiganireho nk'umwanzuro, ariko muri makeya ngo nari nje kubasaba wa mugeni nari nasabye irembo. bari bamusabiye irembo. Mu bintu nibuka twari twagutumye, twari twanakubwiye yuko ugenda ugasenga. Ntabwo ndi busubiremo ko hariho gutara, kuko nari nakubwiye ngo n'utara bigatinda gushya uzaba ufite ibibazo, ariko ngo byahiye vuba wenda. Ariko ngira ngo twari twagutumye no gusenga, cyari ngombwa yuko usenga ugasengera n'urugendo, kugira ngo uzaze utubwira n'igisubizo cyavuyemo, kuba watubwiye ko muri abakristo mukunda ijambo ry'Imana rwose, mukunda Bibiliya. Nuko ubwo rero birangije turavuga tutugenda ugiye mu cyumba cy'amasengesho usenge, kugira ngo uwo munsi umuryango mugari wateranye uzahabwe impundu. Ese mwafashe igihe n'iki cyo gusenga? ngira ngo ntabwo ari njyewe njyenyine, umutangabuhamya ni uyu mubyeyi mukecuru. Yego, ya masengesho twavuze muri ya minsi 21, ngira ngo urabyibuka ko Imana yatweretse ko mukesha Imana rwose, tumusabiye Tasiyane, Imana yatweretse ko urwo rugo rw'abaruhira. Reka byivugire. baje kubasuhuza inshuti n'abavandimwe, rwose turanezerewe cyane. Ababyeyi babaha impundu, babaha amashyi, kuko tubasanze muri abantu musobanutse. Impundu ku gaseke babyeyi. Izo mpundu nuko nza gushimira Imana yuko yaduhaye igisubizo kizima. Yabyumva Modeste aho masengesho birashoboka ko mwayasomye, sigira ngo igisubizo cyaje nk'icya Daniel. Ngira ngo iyo minsi 21, iminsi 14, ubwo 35 yo kugira ngo turebe koko niba nta nkomyi muri ibyo byumweru bibiri, ubwo twafashe umwanzuro tubatumaho namwe muratubwira ko muzamwahuye gushima Imana. Byabayeho ari byiza umwanya wo gusubira ijambo ry'Imana, uko amasengesho agendana no gusubiza. Uti ngende umuzabibu muri amashami yawe nziza nyinshi, shimirwa Yezu mwiza. Amenye neza, ariko nta nubwo mushobora gusiga Bibiliya. Mwayizanye Bibiliya nayo murayifite cyane, tukaba tuyifite. ndagira ngo umusomyi mwiza ufite
ahaguruke adusubire muri Bibiliya ahantu tugiye kumurangira kugira ngo tuze kutaho ibice 7 umurongo wa 7 aba ariho Matayo ibice 7 umurongo wa 7. Matayo ibice 7 cyangwa se ndavuga umutwe wa 7 nta kibazo twese umurongo wa 7 kugira ngo n'umurongo wa 7 musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa kuko umuntu wese usaba ahabwa ushatse arabona n'ukomanga agakingurirwa. urakoze cyane bashyize Imana bayikomera mu mashyi kuko ijambo ry'Imana akenshi nuko uri kumwe n'abatambyi iburyo n'ibumoso nibo bangaragiye ni nabo bambwirije ijambo inshuro nyinshi bajya bavuga ko isi n'ijambo udashobora kubwira abantu ngo umwuka wera n'abasobanurire ahubwo wowe usobanura ijambo ngaho usobanura iryo jambo. Yego murakoze cyane reka nongere nse murisubiramo kugira ngo burya hari ukuntu umuntu arisomeye umuntu ahita abyumva neza. Ni Matayo igice cya 7 n'umurongo wa 7 nashyizeho n'uwa 8 kugira ngo byuzuzanye ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa. ahubwo utaragera kure yego nanjye naragize ndifata no mu mutwe. yego musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa. twese tuvuge ngo amen. Haleluya amen. Haleluya amen. Yego murakoze cyane iryo jambo rero umuvandimwe riranyubatse buri musabe muzahabwa agira ngo Imana ijya kuri tavu uyu munsi nuko ni umubyeyi wacu. Imana ni umubyeyi kandi burya nta mwana usa umubyeyi ngo icyo amusabye kimwime, nta n'umwana usanga umubyeyi ngo amusabe ifi ngo amuhe inzoka, ahubwo amuha ikizamukomeza, amuha ikizamwubaka. Ati nimushake muzabona. Ntabwo ari bya bintu byo kuvuga ngo uragenda ubone, ngo musabe muzahabwa mushake muzabona. anyibukije umugabo umwe baciye muri ya nzira, nyir'umurima amubonye akeka ko arimo kumuribatira imigozi, arongera ati wa mugabo ntamubyumva, arongera arikebuka Modeste ntabwo ari wowe uri kubwirwa. bajya bavuga ngo niho amasereka bike kugeza uti byose biri bityo kandi umuryango wabyemeje. Ubwo rero narinje njya musabira. umusore wawe ntiyaba afite ikibazo? Nta kibazo afite. nta kibazo afite? Yego nakekaga ko yaba afite ikibazo ariko ubwo nta kibazo afite. burya mu buzima bwa buri munsi imbavu ze zose hari urubavu rutarimo, ariko yakuze nk'abandi bana, afite igikuriro, afite igihagararo, ariko ako kabazo k'urubavu rumwe rutarimo. Kandi ntekereza ko muri abaganga ufite umuti urwo rubavu ku buryo rwaboneka. Ntabwo ngako afite, ariko ubundi ntabwo yigeze agwingira mu bundi buryo busanzwe. Naho ngaho afite urubavu rutuzuye rutarimo, kandi nzi ko naje mbasanga, nzi ko gushima Imana ntabwo ngo ndaza gushima Imana noneho birambuye umuti nawe nuboneka. none se urumva ko nta bindi bibazo afite uretse icyo ku rubavu? mu byivugo nta kibazo ntabyo. noneho wanyemerera yaba yaje kugira ngo turebe ko ntabwo twazanye, ntabwo abana b'iwacu bumviriza ababyeyi baganira, ntabwo twazanye, ariko uriya umusabiye ugakora uwo murimo yazaza afite igisubizo cy'uko yasabiwe, noneho
akanyura aho yasabye iterambere ryarabaye kandi hano haruguru nabonye hari umunara wa wundi ukora mu mpande zose z'isi. ngira ngo tujya kuza hano ni nk'uko wambaza utari kubona mwabwiwe n'iki ko dufite umugeni. ese wakoze iki ijambo ry'Imana rikubwira noneho ikoranabuhanga n'itumanaho rikaza gukora akazi naryo? Yego. Ubwo rero ndumva umuhungu wacu ntabwo twazanye, ariko bibaye ngombwa twaza kumubwira uko byagenze. Rero munyemereye namusaba. Twebwe twakubwiye ngo kora iki ijambo ry'Imana ryakubwiye, kuko kukwemerera ko hari twakomeye irembo rye kandi turi abakristo. Nta mpamvu rero ntabwo twivuguruje mu gihe yari ahari n'uri musafuza n'utwemerera ugatanga ibimenyetso. Murakoze cyane. ngira ngo muvandimwe, ngira ngo mukesha Imana n'umwana koko dukesha Imana. ngira ngo muvandimwe, iyi ni cyose cyogera inka. Iyi ni cyose cyogera inka. Kera urabizi nizo zagiye zizana ba nyogokuru, nizo basabishaga kandi umuco ntitwawucikaho. Iyo ni cyose nibayishimire kuko iratunganye. ntabwo tuba tuyikoma inkonji iyo turebye ibimenyetso biyiranga turayishima. Murakoze cyane. Amashashi ariko mufitemo n'imitavu kugira ngo zigomba kwahirirwa nazo kugira ngo murazi ko ntabwo twajya kuziragira ku zuba, ahubwo ziba ziri mu ruhongore, ariko nazo zikeneye kwahirirwa. iyi rero iyo tuzibugejeje mbere zibugira gute? zirarisha, ziraburisha. yego. Rero iki ni igikoresho cyo kugira ngo inyana zizahirirwe, bazikatire ubwatsi kubera ko ziba zitarashobora kujya kurisha hirya no hino. iyi mibare se iyi mibare rero buriya ni 12. 12 rero bivuga za ntumwa za Yezu 12. za ntumwa za Yezu 12 ni ukugira ngo namwe ubushyo bwanyu buzajye mu mashyo 12, buzagwire. 12 bivuga umubare wundi uhambaye munini utagira ingano. namwe turabifuriza yuko zizabyara mugatunganirwa mukagira amashyo 12. ubu ni ukuvuga ngo ni nta manywa nta joro. nta manywa nta joro inka zanyu zizageze bazirisha kandi zikaba. Murakoze cyane. namwe murakoze. hanyuma rero ariko ubu ngubu kubizi ntabwo tukigira kuragirira ku gasozi mu buryo bwo kugira ngo n'ifumbire iboneke. iki rero ni ikibumbiro zizazinyweramo. zaziramo. ziwacu zirashoka cyangwa hano dushobora no kudahira nabyo ntacyo tugashora. mugashora ntabwo zayanywa ngo ziyamire kubera iki? zirashoka zikamira ariko ntabwo zanywa hanywa abantu. yego murakoze cyane. gukosora ni ngombwa. yego. hanyuma zirakamwa kandi nzi ko zitakamwa donyi. nzi ko iziwanyu baravuruganya. iki nacyo ni icyansi. hanyuma ikidahiza kugira ngo zishoke neza. n'isuri yajyamo. kubera ko akagongo wenda turashaje ntabwo bishobora, ariko turagerageza. bagabo hasi bavuga ko ari umusenyi, hejuru ari umunyu. Murakoze cyane, bagushimire. bivuga yuko n'ubundi natwe twiteguye, ubwo mutwemereye rwose twe turari n'abatunzi, mwaza no kudukosha.
ariko hagati aho ndagira ngo ngushimire kuko mwakiriye inkwano zacu za mbere z'umukobwa Mukeshimana. Reka mbashimire, iri ni ishimwe ryanyu. ishimwe rwose ndabona mwamwe kwije amashimwe yo abahari, ariko warugeze uti ubwo nimushaka muraza no kudukosha. Yego. Nkatekereza muze kuturangira icyiciro, taza kuba twaza kuvuga tukirengagiza icyiciro murimo, kuko abantu buriya basaba hashize waje usaba ntubuje usaba, urumva ko sinzi niba ari ingeso cyangwa se. Yego. Ntabwo dusabiriza, turasaba ariko ntabwo dusabiriza. Ngira ngo burya icyiciro gitangwa n'abaturage cyangwa se abaturanyi, bakareba ukuntu umuntu ameze, ibyo atunze. nawe mwashyira muvane, urabona washyira mu cyiciro cya kangahe? Icyiciro ukwiye kuba urimo ni nk'icyo natwe turimo, kubera ko ubu twabaye bamwe. twagira ngo utaza gutegwa kuba duhuje icyiciro dukurikije ubushobozi bwacu n'ubwanyu, kuko buri ku rugero rumwe, turi mu cyiciro kimwe, naho turi bugukoshe ntuze kugira impungenge. Yego, urakoze cyane. Hanyuma rero birankunda ko no ku Kivumu, kandi nawe nabonye hari hafi hari amashyo yawe, ngira ngo baraza kureba Mutahira aze kunyurayo. Kwikosha humura, araza kunyurayo, hanyuma izurankosha naho ngaho araza kuza. none se ko wazumbwira ko wa muhungu wadaha kugira ngo ube wamuhabwa umenye neza n'amakuru y'uko hari, urumva watangira gutanga inkwano mu muyaga. Ihangane gakeya ube wicaye, ntuzashima ko Mukeshimana wamenya ko abaye ahari, hari icyo wasaba. Ngira ngo buriya ndizera kandi ko uko abimbwiye ko kamwemere, kuko wabonye yuko umuryango urimo ari uw'abatambyi, nacyo cyizere bakunze kugira, ntabwo bakunze kuvunika cyane, ahubwo tukwemereye mu bintu wasengeye wari ufite n'impamvu nyinshi z'uko wagira ngo uwo muhungu azashimwe n'umuryango, ari nacyo cyane twakunda kukubwira. uraza kutwemerera niba ryatuma nawe ryaje gukora utavuze uretse gutangira ahangaha hari iminara, umuryango umushime bamuhe impundu, nuza gushima yuko tukubera igisubizo, tukakwemerera Mukeshimana aze kuboneka, noneho tugukoshe. Yego, murakoze cyane. Nkuko nakubwiye ko ntabwo twazanye, ariko umuntu yamutumaho arafata yihuse, hanyuma mu kanya nahagera ndakubwira. ahubwo afate rutema ikirere, kuko iyo ku butaka yo yaza ngo yakora impanuka yihuse bandikiye umuvuduko. Oya, azi gutwara imodoka neza, ntabwo nazazi na twa tundi duhagarara mu muhanda ntabwo twamufotora, ariko humura rwose arahagera amahoro. Kandi nta kibazo, haza kuhagerera aza kutubwira ko yahageze. hari umugore rero w'intwari cyane, araza arabitegereza, areba uko abagabo birukanka na cya kinyamaswa, arangije abwira abagore, mwa bagore mwe ntimukaba mukajya akabasiga, nakunze nanjye bose. Umubyeyi, niba ikoranabuhanga ritagutengushye watubwira icyavuye. baritse ko agasosi kabonetse ari hano hafi, ariko burya intore ntijya igenda yonyine, igendana n'izindi. Tasiya, ndagira ngo ubwe ko hageze, amaze kuhagera, ngira ngo n'abamugaragiye asereke igitora. Seruka sha, hanyuma igire hino muramutse,
nzi ko nta mwana uramutse ababyeyi aribo barakimutse abana. Murakoze cyane. Umurongo mwiza rwose. Hanyuma rero turashaka Tasiyani murimo. Nateri ntabwo birageneye Tasiyani wenyine. Umuryango w'uyu Tasiyani reka tumwakire. Tasiyani komeza utereze n'intambwe zisigaye umubyeyi yakuramutse. Tasiyani muraho. Data utwumvira neza ibyo bitungo bye, twumvire niba bitarakanzwe n'intare. Ese hari ikibazo ufite? Ikibazo cyahari n'umva kuko katazamuka. N'inkokora nazo zumve neza, ariko kiri impande zose. Se urazogobwe cyangwa kiri ibumoso honyine? Niyo mpamvu uhengamye. Ariko umuryango wabyumvise baguhaye amashyi n'impundu. Ikibazo ushobora kuba ufite bashobora kuza kugikemura. Uze kunyemerera hariya ahantu abasore ndabona bacuritse amaso, ushobora kuba hari ikintu warushije ubateye ikindi kibazo, ariko harimo uwikwije we udashobora kugendana nawe, kuko bose ntibakuramira bafite ibibazo. Udafite ikibazo baze kunyemerera ba bantu bashinzwe gutanga ibyicaro byiza baze kumufasha, bamujyanane n'umwe hafi ukibayemo arimo kumwungura inama n'ibitekerezo. Noneho ariko yateye intambwe akaza akamuramira, urabona ntakomeje ikibazo iyo kigeze imbere byungura inama. Ndavuga pare atambuke nawe n'ababyeyi bamuramutse. Yego, uraho neza. Yesu ashimwe. Nagira ngo ube wegereye uyu muntu ataza kugira ahantu asitarira. Ababishinzwe babimwereka ahantu abategerereje kugira ngo ataza kwikubita hasi. Nuko ibindi buriya MC nawe baraza gukomeza adufasha, ariko turashimye umuryango. twongere tumusure. Utamuka iyo twakiriye umukwe ntabwo asubira kwicara hahandi. Hari ibyicaro byiza bikwiriye umukwe, cyangwa se ushatse wahitamo twicara abami. Ntabwo ari tumwe twa Nyaruteje, ariko ni icyicaro gikwiriye umukwe nka Tasiyani. Hanyuma rero mwagendanye se, ntabwo ariko twabona uko tubagenza. Nta kibazo. Aba basore bariyicariye kandi muriyicariye, nimuhaguruke. Umuryango mugari reka twongere twakire Tasiyani uhuze umunaza n'ubuyobozi. Hanyuma Tasiyani wazamuwe mu ntera, ari nko mu gisirikare waba uri afande. Noneho rero afande agira itegeko buriya ryubahwa na buri wese ukiri munsi ye. Na Mose yarayikoresheje birakunda. Aho utunga inkoni wicaye, aho utayitunga barumwe bahagarare kuko afande yategetse. Bigenze uko nguko. N'utayibatunga baragumye bahagarare we wicaye. Bariya bagumye bahagarare. Ngo nta mafanda arategetse Ngori aho umugisha Tasiyani nasabiraga Mukeshimana. Ni umusore usobetse, ni umusore uzi gukora, ni umusore twabonye tubona ko kuko akwiye kungura umuryango, akwiye gushingura urugo rwe, akareka gukomeza kuba ingaramakirambi. Ubwo rero nagira ngo muze kunkosha, ariko hagati aho ndazana no gusaba Mukeshimana nanjye muramutse. Buriya Tasiyani ntabwo ari kuri yajya areba iyo yishimye. Buriya ashobora kuba ari gutekereza ati yenda se ba bantu bamfurikiye iki, kugira ngo wenda Mukeshimana naze kuhagera nawe aze kumwenyura, namuzitsi uraza kuyibona nahagera. Murakoze cyane. Bakamwumva kandi bakitaba
nk'abatojwe, abari mu cyiciro cy'uko yatojwe n'ababyeyi bamutoreza hariya ku ruhimbi rw'abakobwa kugira ngo bamwigishe gutereka amata kuko gukamisha ibyo yabimenye hambere, noneho bakamwigisha kuyacunda no gusobanura amavuta, kandi ntabwo ari byo byonyine, amenya no kuyakurakuza akayakubita kugira ngo akure, kugira ngo uwo muco wose awutora umenye. Bityo rero kumukura aho ngaho bisaba intumwa, kuko ni umukobwa w'umutima udapfa kwitaba amajwi abonye yose. Niyo mpamvu rero buriya uza kubona mu kanya katarambiranye aza gutambuka akaza akagera aho turi kugira ngo ntabwo akunda kuvogera ngo ajye mu gitaramo atatumiwe, ahubwo buriya ubwo ajya kubona ubutumire aritaba. Ndamuzi nanjye nsanzwe muzi, rega ni Nyiratebuka. Agendana umutima rero, kandi ngira ngo ntabwo uri burambirwe. Ndabizi agira n'ababikomora. Yego, agira ababikomora. Nanjye umuntu ntabwo ndi burambirwe, nanjye burya kera banyitaga mutarambirwa, nuko humura rwose ntabwo ndi burambirwe. Hagati aho ngaho ngira ngo uko wabonye ikirere cyangwa mu majyepfo